What's up, beautiful people? Ikaze kuri Genesis TV, can I please gata tumunani karindwi ikigano ni The Vogue ngende ange mutangana nkuko bisanzwe ngo hayi kaze nanone rero nkuko mubizi rero buri munsi kwa gatatu no kwa gatano tuba turahanga samoya azijoro hagati aho ngaho reka mbanze tuza abantu baherere mu bice bigiye bitandukanye bashobora kuba abagira amahirwe yo kubona ibiganiro bya Genesis munyemerere tute dutangira noneho uyu munsi tugiye gutangira twakira umutumirwa wiriwe neza Mireneza amakuru yawe meza meze neza ndakomeye ikukonje nuko imvura yaguye anze kameze nawe ubusenge ko nifubize kandi ndi ndumwana muto cyandu mukobwa na wewe wamaze kumenya bakonje cyane wamaze kuva kare igira abantu badukurikiye ni Lusman cyangwa se Sekamana Eric Louis umumuri kamideri wanyu ndabaramukije cyane tukoye ikaze kuri Genesis murakoze yes Lusman yo ni izina ryawe ryavuye hehe yego ni Louis Sekamana nibyo nakase biba Lusman ngo se Lusman uzi igisobanuro cyabyo ni Louis Sekamana Rudoviko Sekamana twari igihe usanga nkuko waciyemo nk'izina ugasanga rikoze ikindi gisobanuro nk'umuntu uri hanze y'igihugu wamubwira ngo witwe ku sometimes ugasanga ni n'ibintu biri strange njye nagende ku izina ryanjye ego alright I got you ni umumodo umunyamideri mu buryo cyangwa bumwe yes ndabizi neza ko usanga abamodo baba bari mu byiciro bitandukanye Lusman we ni umumodo bwoko ki ni ukuvuga ngo ari ugukora runway ari byo bya bindi biri gutambuka mu ntambuko hari acting ko acting muri videos hakaba commercial picture arizo za auditorio amafoto yamamaza ndetse no kuba video scenes ko actinga mu ma video clip se cyangwa gukora sketches zikeneye ku ma company kwamamaza yego wowe uri iki hagati aho ndetse na protocol ibyo byose ndi kukubwira ibyo byose ndabikora urabikora ndiho gato ya kuri background yawe kuva utara mu modo kugeza ubu mubaye ubwo mubaye mbere ni ukuvuga ngo guhera nka 2006 nakinaga umupira w'amaguru ni ukuvuga ngo nkiri umwana kuva niga primaire ni ukuvuga sa famille na epfo mu Kiyovu nakinaga umupira nza kujya muri akademi ya APR kade ya APR za 2005 numva ni kera njya muri junior ya APR nyine umupira kugeza muri 2010 muri junior ya APR njya muri second division za unity za pepiniere nazikinnyemo primus cup y'u Rwanda narayikinnye ibintu by'umupira byo amout ariko wenda utangira amatsiko yo kumva narigaga ibyo hari igitego wigeze utsinda si byinshi kandi nari umu striker si byinshi ariko narabitsinze kuba ngo naje kuwuhagarika muri 2012 tsinze nka bingahe ugereranyije atsinze nka bingahe muri shampiyona niba ari uko nari nkiri muto mu bintu nk'ibi byose shampiyona ashobora kurangira ndi ku bitego bitandatu urumva ni bikeya utagize numva ndabyibuze oya shampiyona ubundi uba ugomba kurangira ufite byinshi bitandatu ni bikeya kuva mu mupira w'amaguru noneho kugeza aho ubaye mu modo byifashe gute kuva aho muvuyemo habayemo ikintu cyo gucika intege bitewe na gahunda yari ihari ya federasiyo hari favori ku banyamahanga ducika intege kwa kundi umukinnyi yagira nka gutya akanavunika ahita avuga ati ah reka njye nkino woroheje yego ndabihagarika nza guhura n'umuntu w'inshuti yanjye witwa Bojack niwe wanyinjiye mu bya fashion ninjiyemo 2012 mu kwezi kwa 11 yego 2012 turi muri 2021 irinda kurangira ni imyaka itari mikeya bo hari ibintu biba byaragiye biba hagati muri iyo myaka urugendo runoroho ubu mu modo twari bwifashe gute
ubuzima baganye ndumudo bwa rwifashe Academie 12 kugeza ubu ngubu bwari bwiza no gukora ibitaramo byinshi hakazamo na photoshoot nyinshi hakazamo na video hakazamo no kuduharasinga nabyo ndabivuga ko byarabaye hajemo ibintu bitandukanye ariko byari byinshi hari byabayemo byiza hari gufungura ibikorwa na bimwe na bimwe hari gufungura ama brand na nubu isaha akiri gukorwa nkuko wumva ngo Lusman hari brand yasohotse yitwa Loose Bread urumva byose byagiye biva ku izina ryanjye iyo ni company itaratangira neza ariko igifite ibintu biri guhindukaho ko twara na launching ari ibintu byinshi byagiye mu myaka igeze mu 10 cyangwa 9 Uvuze akantu ka harassment mita nibuka ho gatoye ibintu bikunda kuvugwa mu bamodo cyane cyane ni ikintu cy'ubutinganyi ndabeshya birakunzwe kubivugwa ariko ni ya nabyita no kudasobanukirwa cyangwa se kumva ibintu uko bitari nka misunderstanding niko nabyita kumva ibintu nabi hari amakuru ufite yuko ngo abahungu iyo bageze mu bumodo batangira kumva ko ari beza cyane sometimes bagafeelinga ukundi kuntu kwiyumva kwa yajya yireba akajya abona rwose naka beauty nagakobwa ni iki agashiduka ngo yabaye umutinganyi is that true ahubwo nuko nabatabasha kubitandukanya ubundi muri fashion iyo umuntu yireba ikintu cya mbere agomba kumva nuko agomba guha abamureba yuko ibyo bamubonaho bagomba kubikunda urumva kugira ngo umuntu akubonemo ibyo bintu uba wagiye hanze iyo kuba umunyamwuga ahubwo niba umuntu akurebye amenye ko izi rinete ari nziza amenye ko iri kota ari ryiza yaryambara ni ukuvuga ngo arebe ingano yawe yumve ko yagira bodi nk'iyawe wowe wituma aba atire kuri wowe ahubwo inspiring reka mubere ishusho nziza wowe ntabwo byari byakuvugwaho sinzi ariko umuntu ashobora kubivuga wenda ntawabimbwiye duhuye ariko niba rino bivuze yicaye ahantu nzi ko iyi saha ari kwibeshya yego ko ngiye hashize igihe kinini kandi abantu utanze n'uwo mu cyaro abanyamujyi benshi tuba tuziranye ko arahinde kavukira no mu mujyi nta muntu uba utanze abantu benshi baba bakuzi uretse ko nta hantu bihurira umumodo wa kinyamwuga ahari kugira ngo yamamaze yego ahari kugira ngo akoreshwe mu kintu runaka yego watubwiye rero ko hari runway hakaba aba commercial models hakaba donc ubwoko butandukanye bw'abamodo kuri ubu ngubu mu Rwanda ni iki kiri kuza mbere y'ikindi ubu ngubu kamasho nizo zisa nk'aho zikomeye arizo za auditoria amafoto yamamaza niyo asa nk'aho yateye imbere kurenza runway walking yego kera twajyaga tubona ibirori byateguwe bya fashion uyu munsi wenda sinzi niba ari kubera ikibazo cya COVID-19 cyabayeho ubu nabihari abamodo mubayeho gute muri gukora iki byibuze kugira ngo tugume tubafite nk'abantu nyine bafitiye akamaro uruhando rwa fashion event ubu ngubu ntago zihari ariko nk'ejo bundi Lowiti mfite photoshoot ndetse n'ibikorwa nahangane naje ubu ngubu ikiganiro ni igikorwa mba nakoze ndetse hari na video nkoze mu minsi iza ya gospel ya mushiki wanjye Grace nayo yagiye hanze urumva ntabwo umuntu aba yicaye gukora video bihuriye no kuba umumodo ariyo video sins kwakitinga what up sins okay demiri duza kugeza ubu ngubu hari nkuko nari kubivuga hari ama fashion show yagiye aba sometimes ugasanga hari no kubaha ibihembo
wigeze ugira amahirwe nda yo gufata igihembo? Yeah. Award. Yari. Award ya 2018 best male of Rwanda. Ndayifite. Best male? Yeah. Hari habaye ihenuza ihe yari made in Rwanda awards gufata kureba umodo waba warakoze ibikorwa byiza mu Rwanda imyaka yari ishize. Ndumva bafashe guhera 2016 yari imyaka itatu. Bo iyo mu modo rero afite ahageze hari igihe bigera kumva ashaka no gutoza abagenzi be. Kuri wowe Dusman ubafasha gute bagenzi bawe? Deja hari agence mfite irimo abanyeshuri bageze muri 70 twa Thousand Hills Miramodels. Abatayizi barebe ku Instagram barababona abana ntoza. Yari abanyeshuri benshi kugeza ubwo byanamishije imbaraga nkasa nkaho bamwe na bamwe mba ndetse kubakira kubera ko ubushobozi bwanjye bwageze aho nyine buba bukeye. Abana ni benshi, abana benshi ni benshi cyane. Yego. Hama niba ufite abantu utoza, hari niba uri umutoza ufite nyine gutoza koko. Hari abantu badukurikiye baba bifuza nko kumenya ubuzima bw'umudo day to day. Umudo yitwara gute, umudo abagomba kubaho gute. Duhe gatoya ku ishusho y'uburyo umudo abagomba kubaho ku buzima bwe bwa buri munsi. Ubuzima bwa buri munsi umumodo ni umuntu uba ugomba kwitaho mbere na mbere akagaragara neza imbere y'abantu. Ni ukuvuga ngo haba no mu kazi ugomba kuba uri intangarugero, ni ukuvuga ngo uri exemplaire. Urabigerageza rugo abantu wenda badashobora ibintu byose, ariko ni ukuba ugaragara neza ukora ibintu bishobora gutuma abantu bagira gute bagukunda se cyangwa nabo babyiyumvamo. Kubyumva ni ukuvuga ngo niba ari ukwamamaza bikore wamamaze neza, niba ari discipline yikora ugaragare nk'umuntu uvuga neza, sibyo ureke kuvuga nk'amagambo mabi, ureke gukora ibintu bigayitse. Niba ari ugukunda umurimo jya mu kazi. Niba ari uko nkanjye Lusman nshobora kuba nk'uko nkorera kuri Yamaha, hari urubyiruko rwo mu Muhima rushobora kundeba rukavuga ati ni gute umuntu nka Lusman uri expose yabyutse kare akaza mu kazi, nabo ukaba wababwira uti muze tugende gukora, ariko basanzwe bakubona mu yindi shusho wenda ya gihanzi y'ibintu byo muri Loisirs mu myidagaduro, bakaba bati ni gute yemeye kuza nawe gukora, bakaba baza gukora. Ni gutyo ni umudo ugomba kumenya. Aho birumvikana na byo nabyiza nk'uburyo buri mental somehow, uburyo buri physique umudo agomba kwitwara gute? Uburyo buri fiziki? Yego. Ntabwo ndi gusobanukirwa gukora umubiri wose. Hari imyambarire, hari uburyo wicara umuntu agahita avuga ngo wicara nk'abamodo, hari uburyo ujya ukavuga ati se urashaka kwigira umumodo. Yaba ibintu nk'ibyo nibyo umuntu aba ashaka kumva? Ubundi nta kwigira umumodo cyo kimwe, ndagira ngo tuze kugitandukanya, ahubwo umuntu agomba kukureba akabikubonamo koko. Ni ukuvuga ngo hari umuntu ugenda ukabona ko ni umugabo, wigenda nk'uko njyewe ndi umugabo uri kubibona, nagenda nkagaragara nk'umugabo, ariko umuntu akabireba akabikunda. Ariko ntabwo ngomba kugenda nk'abamodo. Abamodo sinzi niba hari ukundi kuntu bagenda bitandukanye, kuko umuntu ari kuri stage agomba kugaragara nk'uri kugenda mu buzima bwe busanzwe, ntahinduke. Kuko nuhinduka uzaba ikindi kintu kitari wowe. Hanyuma ayo makatuwaka mba mubigisha day to day yaba amaze iki? Izo katuwaka ni ukugenda biri normal neza, kandi hari umuntu isaha uba wambaye wenda wambaye nka gutya aze nk'aba G ibintu nk'ibyo, akaba yadundika we akagenda nk'umuntu w'umwadoresant cyangwa se umwadoresant agahinduka, kuko mu buzima busanzwe bwa mbere ye siko yagendaga. Ange cyangwa Eric namubona azava turiya muntu arimo aragenda ati umwe ashobora kubikunda undi ntabikundi, akavuga ati uyu muntu yihinduye uko atari. Urumva deja ntiwabereye wa muntu icyitegererezo, uri kubyumva? Noneho umuntu kugira ngo abe icyitegererezo abe wa mu modo w'abantu, nuko akora ibintu biri normal,
nta kwicara by'abamodo uvuga ngo umumodo bakwiriye kurya bisanzwe icara neza convenable manyine niba rukurya urije neza nk'umuntu usanzwe hamwe ibijyanye n'imirire umodo nawe arya nk'umuntu usanzwe eh none se nta kindi kintu kindi gihinduka niba ari eh niba ari ikanya ikajya ibumoso niba ari icyuma kikajya iburyo nta kurya nk'umodo kuri ubu ndumvaga sometimes ari kajima ba ama modo baba bagomba gufata kugira ngo nyine za size ziba zikenewe zibe zikorwe kwa za regime nika nkubwire ngewe wenda sinzi ariko nta regime nkora sport n'ibiryo ndyo ni byinshi ntago ari bike kandi ntacyo nsubiza inyuma nta kurya nko mu modo bibaho cyangwa imirire yagenewe mu modo nabaho ngaho nabo nkubeshye okay bon wenda kuna kanu menye niyo mpamvu nyine muba muri aha ngaha kuba umumodo hano mu Rwanda birashoboka yuko ushaka kubyaza umusaruro ugakuramo amafaranga koko ya birashoboka ariko biragoye biragoye nkubwo hari company ziyari isaha yego hari byo zibura kugira ngo zishyire produits zazo hanze birasaba wa muntu bakonvenka kuba konvenka ntago uzuri wenyine hari team aho ufite hari abagufasha mu buryo bw'imyambarire ugomba kuba ufite hari n'amafaranga ku giti cyawe ugomba kuba ufite mbere yo gushora kuko ushobora kuba ufite ugomba kuba ufite n'abantu bakudiringira ushobora kutareba nk'unka deje wa company runaka y'amasosiyete y'itumanaho cyangwa se CEO wa w'iyi company ikomeye y'ibinyobwa kugira ngo umugere wa rwo bitoroshye yego aba ugomba kufite wa muntu ukugererayo yego akabaza amakuru yawe akavuga kuri contract yawe akadiringa amafaranga mushobora guhemberwa ibyo byose ni inzira bicamo ni inzira bicamo nago ari ibintu byoroshye gusa birashoboka ubu se Lusman we yabigezeho ko avuga ko ubimaze n'igihe yego cyane hari company nubona ntacyo ndazivuga kuko bampayeho ariko gahunda zayo zararangiye hari video ya Skol hari video ya MTN hari video ya Canal Plus numvise unabavuga yabasa ari Canal Plus iraherutse ejo bundi ahubwo simbategeka kuyisohora ariko ndabizi ko ibitse nuza nabyita tuwake yayo ntirasohoka hanze ariko narayishutinze yes ibyo ni ibintu bishoboka ko umuntu udashobora kugeraho mu gihe atacitse intege noneho rero hari amawadi wagiye ufata ngo ni n'amaeventi wagiye witabira hari rero hari ama Mercedes Benz yagiye aba hari ama Fashion Week yagiye aba wagiye witabira nk'izihe zikomeye hano mu Rwanda Kigali Fashion Week zigera muri esheshatu cyangwa zirindwi narazikoze Rwanda Culture zigeze muri eshanu narazikoze yego buri mwaka niyo Mercedes uvuze narayikoze 2018 ni nayo yabaye imbarutse kugira ngo iyawadi nyitware hanyuma abamodo mukorana gute kugira ngo mube muri muri as team abamodo bose bo mu Rwanda baziranye bafite ahantu bahurira bafite umuntu bahagarariye byari biriho hari union yari hari kuri ku nteko ririmo n'umuco batarayikuraho hari aho abo modo bahuriraga ndetse hari n'uwari uwo bahagarariye ariwe Kabano Franco ibyo bintu byabayeho nko mu myaka ibiri ishize ariko n'ubu nkeka ko hari n'aba modo amaze kohereza hanze abakobwa bageze nko muri 4 cyangwa 5 yego mu by'ukuri urebye turakorana gusa si twese iyi saha ari umuntu uhura nawe ugasanga ni umodo ariko wamubaza platform ye ukabona nyine ni nkeye ariko turakorana rimwe na rimwe ushoboye afasha undi nk'uko dufite abana twese turi kuzamura
na mugenzi wawe yaje akagusaba photoshoot cyangwa ari kintu kindi akeneye bibaho cyane turakorana hari nabo ukabano Franco yavanye muri Nigeria muri Jutty Bank fashion yabaye ikabano yaraba niwe wabajyanyeyo ufite agency nawe ngo tubyiye uyu wagize amahirwe yo kugira bufasha nabo ngo babone opportunities zigiye zitandukanye. Yes, urugero harimo abatembere nkubwo harimo uwitwa Dodie uyisaha ari gukoreshwa n'umuntu witwa Moshozi. Moshozi ngira ngo uramuzi ni umudizayini ukomeye hano mu Rwanda. Uwo munyeshuri n'uwi wanjye nabonye photoshoot ziwe mbona ni ibintu byiza. Harimo umukobwa witwa Vanessa Rudasumbwa. Vanessa Rudasumbwa ari gukoreshwa n'iyi company yama imyenda ya sport yitwa Ingabo. Hari photoshoot zayo njya mbona n'umukobwa wanjye nabo bafashe. Na company zindi zishaka zimbire mbahe nubundi bakuri wanjye. Yes, mu byukuri ubona fashion by'umwihariko abamodo donc bihagaze gute noneho muri uyu mwaka muri iyi myaka muri iki gihe tugezemo byagabanyutse byaragabanyutse cyane kugira ngo ubone indi company nk'isa kubera nyine muvumaze ibintu byose byasubiye inyuma kugira ngo ubone na ya mafaranga asohoka biragoye gusa aho turenze niho habi ibitaramo urabona byinshi byatangiye kugaruka za muzika za ibitaramo by'abanyamuzika byatangiye kuza kandi burya abanyamuzika nabo hari aho duhurira bikaba ngombwa ko guha ya mafaranga yo kugira ngo mukorane ubwo batangiye gukora natwe buriya bazatugeraho ariko ubu ho naba nkubeshye n'ibitaramo ntabwo biri vuba kereka nyuma ya covid uko mbibona kereka nyuma ya covid ubu nta kintu abamodo bari gutegura donc bari gutegura abanyarwanda bon ntago narebye mu mutima wa buri wese ariko kuko abantu benshi baba batekereza event ntago arizo zonyine hari amafoto bafite icyo avuze iyo abantu basura imbuga zacu barabibona hari video zamamaza ziri gukorwa nk'ubu hari nk'umumodo nabonye yakoze amafoto ya matera yo kwamamaza yitwa Gamariere nk'ayo mafoto ariho ari gusohoka ubu ngubu kuri kampani yitwa oya nayo ntabwo ndibavugire bazivugire ariko naramubonye icyo bahugiyemo ni photoshoot n'auditorio amafoto yamamaza kama show pictures. Okay. Birumvikana ariko nyamureka mugerageze mugaruke dusa nkaho twabibagiye like for real sometimes ani igihe tuvuga ikibundi abamodo bari bamaze iki ugasanga turabibuze kubera like kubera ko iyi kamasho ntekereza ko yakorwa n'umuntu wari wese atari n'umumodo kamasho. Yes, ari foto umumodo yakora umuntu wo hanze ntayishobore birashoboka cyane kuko men of the time I'm pretty sure ko ntago ari abamodo bakora kamasho ibintu byo kwamamaza. Aya reka nkubwire umuntu ashobora kumufata ahubwo ashobora nko kujyaho just because bazi ngo ni umumodo wereva ashobora gukora ashobora kubya pression bashobora kumukora n'umusanzwe yabikora reka nkubwire bashobora kumufata kuko ari umuhanzi asanzwe aririmba donc isura ye izwi ariko ari ikintu gituma tuvuga urugero ari nk'imyambaro nayo ngiye kuvuga abahanzi babyibushye mu Rwanda mumbabarire ntabwo ndi buvuge batanira amabuye ni ukuvuga ngo kampani zamamaza nk'amabodi ya siporo hari umuntu batayeha kuko afite inda ariko iyi saha bashobora kureba Jay Rwanda bakayimuha bitewe na shepu ye ya hejuru ndayankure ko hari photoshoot zitakorwa n'umuntu uwo ari we wese zikorwa na mumodo wabigize umwuga. Yes, so watubwiye ngo wavuye muri siporo uva mu by'imipira y'amaguru ubona umuntu kwinjiza mu bijyanye no gukora modeling wumvaga ari ibintu se wifuza donc wigeze byibuze ugira iyo dream yo kuvuga ngo I wish
wish, Yego kuko nabikuraga kuri Cristiano. Kandi Cristiano yari role model wanjye n'umuntu mu mupira w'amaguru. N'ubundi Cristiano ni umumodo ku ruhande rumwe. N'ubundi narabyifuzaga nanjye kujya mu mbikore. Okay, bon, amubona byibuze habura iki kugira ngo abamodo bayigire kuri ku rundi rwego, like tujye tubona ko bafite donc bafite runini n'ubundi imyidagaduro ndetse n'igihugu muri rusange. Urumva ikintu kibura no kugira ngo ingeri zose zidushyigikire. Iyo mvuze ngo ingeri ni ikintu kuvuga ngo abanyabitaramo batwibuke, kuvuga ngo isaha twari dufite abantu nka babiri cyangwa batatu bakora ibitaramo bya fashion, ariko nko muri za muzika niho abantu benshi birundiye, bagira ngo uzareba aba DJs abandi bose bafite ukuntu n'abakinnyi ba sinema bafite ukuntu bagiye bajya ku ruhande, ni ukuvuga ngo kugira ngo natwe tuzibuke barabitaruye, baratwitaruye, ni ikibazo. Nabo niba dushyigikira ibikorwa byacu bizaba ari byiza, kandi bose urumva bakenera kwambara. Yego, ngira ngo ejo bundi wabonye reka mbyitubwo ngo niba ari mu banyamakuru se cyangwa mu presenter Bianca yateguye igitaramo. Yes, yateguye red carpet. Ngira ngo uwatwaye kiriya gitaramo n'uwatwaye iriya kiriya bihembo n'ubundi ni Franco. Franco n'undi mukobwa bita Odera. Ariko ni ukuvuga ngo ariko nanjye naje muri batandatu. Ubu ndaza kureba amafoto neza. Ndaza kureba neza. Ariko naje kwitegereza mbona hafi y'abahanzi bose kuno baje bambaye, abahanzi nabashije kubonamo kandi umufana wabo cyane. Nago urugero nka Papa Cyangwe kandi ndamukunda cyane, ariko yari yaje yambaye nka Penyari, nawe ikintu yari yambaye nka Penyari. Ariko umwe n'undi mukobwa nawe wambaye Sego na Bedcap. Yes, ariko ugiye kureba reka mbyite amabwiriza ya red carpet, hari abantu baje bambaye ibintu bihishe mu maso, ibiki imyenda ya red carpet yari yari niyo washaka kwireba nyine iriya Franco yari yambaye. Ntabwo muvugira kuko ari umudo mugenzi wanjye. Umuntu mubuzwa n'iki kugira ngo nka Bianca noneho tutari tuzi mu bintu bya fashion donc ura wikundira kwambara wikunda kwambara neza aza batange nka kiriya gikorwa. Reka nze buriya nkubwire hari ukuba kinyamwuga, njye ni ku ruhande rwanjye niko nabyita. Kuba umuntu uri kinyamwuga ntabwo ukora ibintu bitandukanye. Isaha njyewe muri kimideri no mu buzima busanzwe nkaba nkunda ubucuruzi ariko butari muri showbiz. Frank nani Bianca ni umunyamakuru wo ku isibo, ashobora kuba nk'uko bateta bande bategura ibitaramo reka mbyite ba bakobwa bari bakora ibintu bisanzwe no gutumira nk'abana bagakora amashow guhosting, ariko njyewe nkanjye njyewe muri kimideri gusa nkanamamaza nkakora ibyo bintu, mba naranze kujya hanze ya kariyeri runaka nkaguma muri wa murongo. Wenda abandi bantu bashaka gutegura ibitaramo ntabwo ari ikintu cyoroshye, ugomba kuba ufite support itagira ngo ni ibintu byoroshye. Bianca afite support iremereye cyane kuko ni umunyamakuru wa isibo, afite team ikomeye cyane, team irimo ba Phil Peter, irimo yewe kugeza no kuri ba Bruce Melody buriya kugira ngo abe yashyigikirwa n'ibintu byamworohera. Mu gihe twebwe rero turi papa tukimama ushobora gukora ibintu bigapfa, kandi burya si byiza gukora ikintu kitari muri mu murongo wihaye, byaba ari ukuvangavanga. Ubwo rero abamodo habura ikintu cyo gushyigikirana, you socialize somehow ukuntu niyo mpamvu usanga abahanzi babafatiye career barakora modeling baradukorana barabakorana like mugomba gukora ikintu nyine gituma nyine mugaruka tukababona like mugakora ibintu byanyu apana aho kugira ngo nyine abandi bantu bibakorere. Ni iki bifuza uba ubona gikenewe cyane ku buryo byibuze tuvuga ati abamodo bo mu Rwanda umva bari hejuru cyane anywhere bashobora kuzahagera bakarengana imipaka? Ikintu nakifuza ni ukudushyigikira, ni ukuvuga ngo umuntu niba agusabye ubufasha runaka kereka wenda bukunaniye wenda ntubikore ariko ubushoboye ukabukora. Yego, nk'urugero ari nka YouTube channels nari buvugire hano ariko kugira ngo ikwemvite uramurekurira amadolari 100 cyangwa 50
no kuvuga ngo we ntagashora kukwemerera icyo kintu ngo mukorane ikiganiro sibyo ubwo wamuvugisha ati se twakora ibi nibi nibi cyangwa we aba yakuvugisha biba bigoye cyane wenda isaha Franco yabishobora enda nundi mu modondi yabishobora ariko umwana ukiri nyuma yacu kugira ngo agaragaze impano n'ikintu gikomeye njya mbibona nko kubahanze harya umwana musanga ku muhanda cyangwa mu cyaro bagakora ibiganiro aririmba tititi gutyo ariko nago aba yatanze amafaranga bigaragara ko muzika iri favori kuturenza nuko ngo rero natwe badushyiriremo imiyaga mutubabarire nko kabyaramo babafashe ya niko bimeze ntago umuntu ashaka kwipapa ngo yimame bikonde like hari icyo umuntu abanza kugaragaza hanyuma n'uwundi muntu agatanga support no kuvuga ngo namwe ni mugaruke mutwiyereke tutangire natwe tuba hosting like iyo washyizemo imbaraga abantu bose usanga barabikunda bakaza biranga ariko bakakunda bakaza Nituri butinde muri byinshi wenda ubu ngubu hari uburyo modeling ihagaze cyane cyane ko tukavuga ko isa nk'aho iri quiet muri iki gihe ngo ntago ari byinshi dushaka kubona tuyivuga rero iyo umuntu yaje aha ngaha Dusman Nesima ko yaciye mu buzima butandukanye kuva yavuga kugeza ubu ngubu imyaka bafite ku muri ubwo buzima rero usanga hari ikintu afata nk'isomo yabonye nk'isomo aba yumva ashobora gusheringa bagenzi bakavuga ati nk'ubu mbonye amahirwe nkabwira abantu bankurikiye nkababwirira ijambo wowe n'icyo wabwira abantu badukurikiye nk'isomo ry'ubuzima umuntu aba yarabonye amasomo menshi that's what I want isomo ryo gukunda umurimo kugira ngo umuntu againinge se cyangwa abone amafaranga byewe kugira ngo akuvuga ngo nkirangiza secondaire narakubiswe biteye ubwoba bikajya biba ngombwa ko nyine nstragolinga kugira ngo mbone amafaranga ari naho kugira ngo na event nimwe nakoraga ibishoboka byose niba ari iyo myitozo nkajya kuyikora nkakora practice zituma ntaza kuba na feringa mu gitaramo kugira ngo bivuze kuba ngombwa ko mpembwa ayo mafaranga noneho niteze imbere rero ibintu bijyanye n'isomo nabonye ni ukwiga gukanguka umuntu akiri mutoya njyewe rero nakangutse bitinze niko nabyita kuko ku 2012 nari maze kuba mukuru bibaye byiza umuntu yajya akanguka akiri umwana noneho kugeza ubwo kugira ngo natangira gukorera abantu nkabona nimwe mbogamizi nyinshi nava nko mu gitaramo mfite nka coiffure runaka bikaba ngombwa ko ntaza guhinguka mbere y'abayobozi banyobora biza kuntera kwikorera kugira ngo rero umuntu atangire kwikorera yewe we it's a big struggle rero isomo nabonye ni ukwiga gutangira gukorera amafaranga hakiri kare nakangurira bagenzi banjye cyangwa abana bakiri bato cyangwa n'ababyeyi badukurikiranye kuremera umwana hakiri kare akiga kumenya gukora hakiri kare ataraba mukuru ibyo ni isomo rya Dusman Dusman de hari abantu bifuza wenda kujoininga timu yawe ya Thousand Hills yego hari n'abifuza kubona amwe mu masomo wenda hari bifuza kwinjira muri modeling wenda bumvishe ubifitemo wenda burambe bakavuga why not ntabona connection uriya muntu ushobora kubabwira uburyo bashobora kukubona ubwo ni ama social platforms yawe n'ubundi ni Sekamana Eric Bwi ni amazina yanjye asanzwe n'ubundi hasi aba ariho Dusman na nimero yanjye iba kuri Instagram ntabwo umuntu anshaka ngo wambure ariko haza abantu babishaka ni ukuvuga ngo abajene b'iki gihe aza bamugana ashaka gutwika gusa kugira ngo bamumenye ariko we ntago aje kugira ngo atange ubutumwa bwiza kuri rubanda icyo nicyo kintu bagomba kubanza gukunda ariko ubundi ewana ni karibu haza ariko abanyamwuga kuko nzi ko ni ikintu umuntu azaba umunyamwuga gute atarabitangira hari abifuza gutangira
harabifuza gutangira ndabyumva ariko kumunya mwuga mbere na mbere no kureba ibyo abandi bakoze eh abigigireho ariko haruzi ugasanga ari gukora ikintu kiri hanze ya kariyeri eh nk'ibyo byose uvuga ngo umuntu arireba nyine ngakabona ko ari agasorekeza ariko ntago muri fashion bari ubwiza eh urumva ni ikintu agomba kuza avuga ko ubwo muri fashion bagomba kumureba we imyambaro yambara yego dusoza sindi niba icyo bifuza kubwira abanyarwanda hanyuma tatu signing up nuko dushyigikira ndetse account zacu nko kuri Instagram nababwiye nitwa Sekamana Eric Lui ndetse na agence yangi yitwa Thousand Hills Miro Models nuko ngo ni igihumbi hills imisozi baka du followinga bakatuganiriza bakaduha n'ibikorwa murashaka no kubwira igitekerezo yego umunashaka no kubwira ati ngwino dukorane birashoboka birashoboka nta gikazi kirimo nta gishyashya dumuno ri flexible twaganira kwa gatanu rero abantu bansabye ko nzaza mbatura indirimbo ushobora kuba giyohera muri weekend cyangwa tuma weekend ya biba nziza aba uramfasha urabwiriye aba ndanye ndabwiriye yanjye ubwo ni ukuvuga ngo rero akarimbo uri gukunda muri iyi mezi ndavuga ebyiri ndaza kuguha impamvu iki kintu nta nubwo ndi bunagisige ndavuga iyo umunyarwanda abanyarwanda babiri nabonereho nibwirira aba DJ nimpamo ku giti cyanjye nta munyamahanga nishaka kumva iki kintu nabuze ko nzakivuga ntabwo ari uko mbanze ariko dufite abanyarwanda bakumve like for real nowadays yewe ntabwo dushaka kumva ngo conscience cyangwa ngo runtown dufite confi ntabwo ari ukuvuga ngo nuko ari abanyarwanda bagenzi bacu baradukumvise no ku muziki wabo ni ukuvuga ngo indirimbo ndaza kuvuga ya mbere ni Mali ya Confi yego ngira ngo ni hari audio cyangwa reka dufate wenda koma ya gita Gabiro gita noneho nitwa Ndashima by Grass. She's my sister na bora musika. Ndashima ni Imana. Eh ni Imana. Rero ndazivuze ibyiri. Ntago nari kuyibagiruka. Grass wakomeje umugarukaho. Ndaza kumenya uwo ari. Eh. All right. Izo ni indirimbo rero Los Man abatuye njye ntago ndi bugendere mu gakungu muvuge ngo abanyarwanda gusa murabizi neza ko njya mbabwiriza abanyarwanda nakunze zishobora kubafasha namwe. Ariko today reka tujye mu bihugu by'amaturanyi reka mbature indirimbo bita Sele ya DJ Spino ari kumwe na Fireboy n'indirimbo ibyinite kandi indirimbo ishobora kugufasha muri weekend yawe reka nshimire cyane kuba witabiriye murakoze cyane next time Genesis TV buhabaye mu rugo karibu telepezi ciao ciao alright nshimire mwebwe rero twabanye mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi hama niba wifuza kuduha igitekerezo inyunganizi nyarukira kuri social media zacu hose ni Genesis TV Rwanda duhe igitekerezo cyawe hanyuma abantu basenga ku isabato nziza ndetse na weekend nziza ku bantu nyine basanzwe see you when you see me yanari ange mutangana